mama yari umuntu utera urwenya agatera urwenya cyane ku buryo abagore bose bazaga gutonora ibishyimbo iwacu bagira ngo bamwumve akababwira n'ibintu bitanabayeho ariko akabwira ko byabayeho akabazita cyane buriya ndanze kukubwira n'utuntu twinshi yatubwiye dushekeje ku mutwe mba gitwibuka watubwira nagera tukizikira ari ibintu nyine umuntu avuga ni abantu ba kera urazi ko nk'iyo abantu buzuye mu nda bariye nabi cyangwa se bakanywa ibintu byinshi hari ikintu kiba gisohoka inyuma bita gaze noneho akababwira ati buriya rero timisuzi ati kera yaravugaga ati yigeze guhurira ahantu ihuye iraramukanya iraganira ati umwe ubwira undi ngo mukaramukwera imbwi ngo ngaye gukwera mba noga mu kigega cy'iwacu ni samayumbumbu samayumbumbu zigeze mu mpinga z'igimpaka kandi akagenda asobanura ngo iyo ni gaze y'ikintu kibyibushye ako ni akagaze k'umwana kandi ukumva ni ibintu by'urwego abantu bakera bakunda guseka ubusa bagaseka bakagira gute ni utuntu twinshi cyane ndacyatwibuka twose mukeye noneho rero Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi ikaze nshuti bakunzi b'Icyerekezo TV akanya nk'aka rero tugize umugisha wo kubana n'umusaza umusaza ufite ibintu byinshi cyane wagiye wandika ibitabo byinshi bitandukanye afite impano ikomeye cyane yo kwandika karibu mu rugo rwanjye nitwa Muzemurinda Felicien nkaba aha ngaha nyine naho ntuye kugira ngo yani Sovu mu kagari ka Sovu umurenge wa Huye ngira ngo ni hano hafi y'ababikira muri uru rugo rwanjye rero iyi ni inzu nkoreramo ni shapele nsengeramo kanayandikiramo hariya hirya naho ntuye naho ndahabereka ngira ngo uko murahabona ndo nitwa Munda Felicien nkaba naravutse mu 1955 urumva ko mpuze umubyeyi ufite abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe muze murakoze cyane ko twibwira turishimye cyane kandi no kuduha ikaze ubundi muzehe murinda ubundi uri muntu ki umuntu wabaje ngo murinda ninde mwamubwira gute namubwira ni Murinda Felicien ni umusaza kuko navutse mu 1955 mvukira hano nyine mu gihugu cy'u Rwanda hano mu majyepfo mu murenge wa Mbazi akagari ka Tare hano munsi ya Huye naje gutura rero hano Isovu mu murenge wa Huye akagari ka Sovu bituranye naho navukiye ahangaha ndi hegeranye rwose naho navukiye ntabwo ari kure hanyuma no mu buzima busanzwe narangije amashuri abanza kera niyo twigaga kugira ngo umuntu ajye mu mashuri makuru bari abantu bake cyane babaze no ku mpamvu z'amateka y'iki gihugu cyacu bamwe twagiye tujya gushakisha imibereho hanze tugira ngo yenda bizacamo ngeze Bujumbura nsanga ubuzima bwaho burahenze iby'amashuri sinaba ari byo njyamo ari byo byari binjyanye ntangira gukora akazi ndi umwana ni ukuvuga ko ubwo mba mu myaka ngeze mu myaka 18 nakoze akazi mu tubari utubari tw'amayoga rwose bya bindi by'abasore baseriva bagira gute nshuriza abantu buke menya no kotsa brochette nkaba ngi Kigali umuze koza kotsa ka brochette za no kumenya gukora cuisine speciale nakoze mu mahoteli akomeye nabikozemo rwose mbira jenoside twari abantu twari na bake cyane mu Rwanda ubu muri hoteli rwose nubwo ni umusaza nigeze kujya ahantu nsanga umukozi waho harimo bya muyobe arimo yica mayoneze nambura itaburiya mashani manweke nagiye kubona abona mayoneze nyujuje igisorori baratangara mayoneze buriya ushobora kuyikorera kandi nari ngiye ndi umukiriya ngiye kunywera muri iyo bare mbona nyari akora ibintu bitari byo ubwo rero muri make ubuzima busanzwe nubwo nigeze gukorera leta nk'imyaka 7 ariko kuva nyuma ya jenoside nako nambira jenoside muri 1990 narikoreye kugeza ubu
hanyuma noneho rero mu buzima bwanjye busanzwe nakubwiye ko ndi n'umubyeyi w'abana batatu ubwo natangiye kwikorera ariko kubera twabanye Burundi n'abantu benshi bari banzi kandi nkagira n'amahirwe nubwo nize ariko nari mfite impano yo gufata mu mutwe biteye ubwoba ku buryo nasomaga igitabo cy'igifaransa ngafata n'igitabo cy'igiswahili none ngahita menye igiswahili ako kamwe cyane afata bibiliya y'ikinyarwanda na bibiliya y'igiswahili nkamakora muri France nkiyigisha menye igiswahili ku buryo bwihuse n'ikirundi ku buryo natanze n'abantu babaga Burundi kumenya ikirundi n'igiswahili noneho menya n'igifaransa nk'abantu bize ngira n'amahirwe nkora n'ubupuranto mu bazungu noneho mpita nkimenya noneho rero ariko nkaba ndi n'umuntu sharp umuntu ushabutse ushabutse ariko nkaba mbica kuri mama mama yari umuntu utera urwenya agatera urwenya cyane ku buryo abagore bose bazaga gutonora ibishyimbo iwacu bagira ngo bamwumve akababwira n'ibintu bitanabayeho ariko akabwira ko byabayeho akabazita cyane buriya ndanze kukubwira n'utuntu twinshi yatubwiye dushekeje ku mutwe mba gitwibuka watubwira ntagera tukisekera ari ibintu nyine umuntu avuga ni abantu ba kera urazi ko nk'iyo abantu buzuye mu nda bariye nabi cyangwa se bakanywa ibintu byinshi hari ikintu kiba gisohoka inyuma bita gaze noneho akababwira ati buriya rero uti imisuzi ati kera yaravugaga ati yigeze guhurira ahantu ihuye iraramukanya iraganira ati umwe ubwira undi ngo mukaramukwera imbwi ngo nkayi gukwera mba noga mu kigega cy'iwacu ni samayumbumbu samayumbumbu zigeze mu mpinga z'igimpaka kandi akagenda asobanura ngo iyo ni gaze y'ikintu kibyibushye ako ni akagaze k'umwana kandi ukumva ni ibintu by'urwe abantu bakera bakunda guseka ubusa bagaseka bakagira gute ni utuntu twinshi cyane ndacyatwibuka twose mukeye noneho rero kubera ba bantu twagiye tubana muri ibyo bihugu bitwegeranye muri 1994 kubera amateka twanyuzemo ubukwe butangiye kuba abasaza benshi bari bazi iby'umuco wa kinyarwanda aba nta bakiriho yewe n'ibi ngibi ubona bari batangiye kwiremarema ubukwe ari ukudodadoda basa nk'aho bidafite forume noneho rero njye mpita mbyinjiramo gutyo natangiye kwemusinga nta wundi nabibonanye ari njye mbaye emusi ari njye mbyihangiye inganzo ushobora kuba warakwiye ku mubyeyi noneho rero kwa kwemusinga kwanjye kugatuma menya urwenya menya bano mubona ubu ba emusi baryoshye ubukwe bo barimo barabinakira bamwe babinakira ku bandi abandi bakidokumenta mu bitabo icyo gihe rero njyewe nta handi nabikuraga nabyikuragamo noneho mbonye ari byo gihe ntangiye nko kugira nk'imyaka muri za 40 gutyo na noneho ibyo mbibo mpitamo umusaza mukuru ba basaza rero batanga abageni cyangwa basabwa abageni muri makeya ubu nshobora kuba maze kubikora nk'imyaka nka 2076 usabwa abageni noneho abageni bamaze gutanga ntabwo z'umubare iyo nshaka nkaba naragiye nandika yenda ngo mvuge ngo cyangwa se mfite telefoni ifotora rwose statistiki iba yerekana ibikomeye ko nabatanze ibaze muri iyo myaka yose icyo gihe nta nubwo twahembwaga nta mafaranga baduhaga ahubwo twebwe nitwe twatwereraga kuko najyaga mu nama y'ubukwe icyo gihe bari gifite n'amayeri menshi bakakubaza ngo witanze iki umuntu yitanze iki muri za 1996 umuntu yaritangaga ngo njye ntanze 10,000 ngo njye ntanze iki n'iki kandi ari nanjye nzayobora nkanitanga ngatanga nk'ikaziya gutyo gutyo bukeye rero iby'amafaranga mbona bijemo byaje mugenera nabishaka mvuga ngo biriya ni ukwica umuco aho bagiye bampamagarira za Kigali benshi abo tuganire bati wa musaza urimo urarindagira bati iyo myenda yawe se ntiyegurwa iyo kositime se cyangwa nta mafaranga ukeneye yo kuvuga umubyizi se we ntwari kuba uri mu byawe noneho ntagucenga ijambo byaje kugezaho nyuma biba akazi noneho mba umunyamisango wabigize umwuga ubu uri umunyamisango wabigize umwuga niyo mpamvu tukubona ahantu hose ahantu hose mu bukwe ugasanga bakubwira ati uriya ni umusaza witwa Murinda Felicien noneho bukeye ariko mbere gato mu 2002
nandika igitabo cyitwa Inganzo y'urwenya. Noneho mfata utuntu twinshi tw'urwenya twinshi twinshi ndushyira muri cya gitabo, ariko kubera ko ni n'umukirisitu nkirinda ibyo umuntu yakwita ko ari ibintu bibetize mu muco, nkajya mvuga ibyo by'ibishegu, mu byo nkora byose nta gishegu kiba kirimo. Ni ibintu waseka ugatembagara, nshobora no kuzana n'ibintu by'Imana. Nk'ubungubu hari akantu mba nibuka yenda nko mu mutwe nkavuga kanajya nkihimbiye, kera habayeho umupadiri ntiyari afite umuboyi umunyezamu, ariko umunyezamu akaba ari umusinzi, wa mupadiri agahora bimurakaza akagira inama wa munyezamu we biranga. Bukeye umunsi umwe wa munyezamu aza yasinze, yiruka ku kazu k'izamu aho igikote cye kiri n'umupanga aratangira aragona. Padiri aramureba, padiri aratekereza ati buri waza kugenda nkamuterura. Padiri aragenda aramuterura amuzana muri chapelle. Padiri amwambika ikanzu amuryamisha muri chapelle. Noneho wa munyeza padiri we aba arufata cya gikote na igikote n'ubuhiri aba arujya kwizamu. Noneho rero ariko ararasengera padiri uryamye muri chapelle. Padiri yarashatse buryo umuntu yanyoye inzoga akunda gushaka kwihagarika, ashatse kwihagarika mu gicuku abona yambaye ikanzu kandi abona ari muri chapelle ya padiri, agira ngo ni ubusinzi bw'inzoga biramuyobera, ariko yibuka ko afite ikibiriti mu mufuka w'ikabutura, akoramo arasa cya kibiriti abona neza ari muri chapelle y'abapadiri kandi yambaye ikanzu. Noneho aracana n'itara arabireba, arasohoka muri ya chapelle agana kuri ka kazu ke aho yasize cya gikote na k'uburinzi, ariko ngo yatekereza ngo ahite yambura ya kanzu ya padiri ahita atoroka n'igikote cye kuko yakoze ibidakorwa. Hanyuma hageze rero padiri nawe aramushuka aramucana ahitorosha ati hagarara urinde wagisambuwe. Noneho we arebye padiri abona yambaye ya myenda ye, ahubwo ati ndabibona shaho ko bakumpereye akazi bose wambabariye ntifatira imyenda yanjye nkicikira nzaguhemba. Padiri rero impuhwe ziraza ahita amuhamagara aramwibwira, aragenda bicara hamwe amuha icyayi, arangije ati nusubira uziyirukane, sijye nzakwirukana uziyirukane. Noneho kuva icyo gihe umugabo ntabwo yongeye kunywa inzoga, sijya wahera. Ubwo iyo umuntu abivuze wagira ngo nabihagazeho, kandi inkuru ntaho nayikuwanditse. Mfata ibintu bitatu cyangwa bibiri nkabihuza nkabikoramo akantu kanyuze mu matwi kandi gashekeje, ntabwo mba narisomye ahantu. Ni ibintu mpuza nkaba nafata nk'insina, nkafata n'ishaka, ngafata nkavuga nti nkafata yenda nk'ingurube n'inguge nkavuga ngo kera habayeho ahantu hamera amasaka, hamera n'insina. Aho hantu ayo masaka n'insina byameze, uzi impamvu y'umuntu anyoye insina cyangwa akanywa amasaka ahita yanyweye byinshi ahita asinda? Bari barahambye inguge, barahambye n'ingurube, noneho birahamera. Umuntu akabanza agakina role y'inguge asetse yarimo mu inzoga, hanyuma akaza gukina role y'ingurube noneho yikubita hasi, ariko nkabihuza ku buryo bw'urwenya. Utwo ni utuntu twanjye rero, ntabwo mba narabisomye ahandi kuko ugiye kwidokumenta mu bindi bitabo nabyo ni byiza abanditsi barabikora, ariko njyewe muri gahunda yanjye ndahanga, nta bintu njya nkunda kunakira ahandi. Nuko rero nanditse igitabo cy'Inganzo y'urwenya, abantu baramenya. Ibyago rero naje kugira nakoze publicite yacyo, udutabo igihumbi twari twasohotse mbere ku bihumbi nka magana hafi 300 dushira ari publicite. Abantu baradukunze, igitabo cyarakunzwe, ibitabo igihumbi byose birashira. Utwo nagurishe ni utuntu duke, umuntu yavuga ati mpa ku gatabo, undi ati nanjye nkamuhereza ngo bankorere publicite. Sinamenye igihe byashiriye pe, muri make sinabuze nk'ibihumbi yenda nk'ijana ngurishaho, ariko ibihumbi ijana se warataze nka 300 n'uyu munsi cyari kuba kiki? N'uyu munsi nanabishatse. Ni nayo mpamvu mu kindi gitabo nise bana muze tuganire, hari utuntu duke cyane two muri iyo Nganzo y'urwenya nahereyeho nagiye nshyiramo, kuko urumva Inganzo y'urwenya niyo mu bihumbi bibiri na 2000
Inganzo y'urwenya. Cyari gishingiye
mbo muguseka muguseka mugusetsa abantu gusetsa abantu kuburyo ari naho mvuga uvuye gutanyina ni nk'umuntu uvuye muri make ku gushyingura kera ni kera bavugaga mu Kinyarwanda kitari cyiza bakavuga gutyo ariko nuvuye gushyingura kugira ngo uzasetse umuntu uvuye gushyingura mama we biragoye cyari nk'ibintu bavuga ngo biragoye saba umugani buriya umugani koko buriya wasetse ubwo wasetse umuntu uvuye gushyingura nyina hari uburyo ki nabyo ni ari igihe ugira nk'amahirwe hakaza akantu ni inspire na nk'akantu kagutunyangira muri wowe gaturutse ahandi hantu kakakwibutsa ibintu bidasanzwe n'abari aho batazi n'abari aho batibuka batanazi kandi nabigufi biri mu magambo abiri ukabikubitaho wajya kubona ukabona bose barashize nk'ijambo ry'ikinyarwanda ukariheraho hari nk'abantu bajya gushyingura yenda babwira bati tuguhaye ijambo ni murakoze kuri uyu munsi twaje gushyingira bose bakavuga bati murinda ko zishyana twaje gushyingura none navuze ngo twaje gushyingira none bose batangira kwirebana gutya babwira nti muceceke mbabwire umuntu ntapfa ninde wababwiye ko roho ipfa umwuka w'ubugingo wapfuye kwande umuntu ntabwo apfa aratambuka akava mu buzima busanzwe turebesha amaso akajya mu buzima budasanzwe ubwo buzima budasanzwe rero nibwo Kristo wamukoye amaraso y'igiciro gikomeye yaje kumufata iyi modoka ntabwo yazanye umupfu ahubwo yazanye umugeni yazanye umugeni wa Kristo ba bandi bari bababaye batangira kuvuga bati bakumva n'indi filozofi kandi bakumva arimo baranabyumva cyane cyane bangubaha Imana iyi modoka ntabwo yazanye umupfu kuko umuntu ntabwo apfa umuntu arimuka ava mu buzima busanzwe akajya mu buzima budasanzwe vice naturel ubwo buzima budasanzwe rero nibwo yagiyemo Kristo wamukuye amaraso ye yaje gutwara umugeni we ubwo umwe nakubwiraga rero by'uko naje kujya muri icyo kintu kimeze nka kariyeri yo kuba umunyamisango wabigize umwuga ni muri urwo rwego rero nakoranye n'abantu benshi bandusha kumenya ibintu byinshi ku muco ndetse banandusha kumenya ibintu uko binakurikirana kundusha ariko igihe icyo nabarushaga bose ni uko gusetsa n'amashyengo menshi haba harimo umusaza undusha ikibonezamvugo n'ibindi nanjye nkazana ibyanjye umuvuno wanjye ugatuma bya bindi bye byose bihinduka agiye aseka n'abari aho bose bagaseka bikurikiriye umuvuno wanjye w'amashyengo ariko utagiye kure y'icyabazinduye y'imihango yabazinduye gusa ako kakaba ari nk'akantu uzanye gutyo kandi wagasabiye uburenganzira n'ibiki wamenye kugasegurira nuko rero urwenya ndetse byaje no kumamo byinshi kubera ko nakoraga n'amakinamico n'amakinamico ngiyandika rwose ikinamico yitwa isuri yo muri Nyirabayenga niyo ibanga ryo muri Nyirabayenga niyo suri ya Rwangendanyi ibanga ryo muri Nyirabayenga niyo suri ya Rwangendanyi ikinyarwanda cye kuko nk'ubu ngubu mama wawe ashobora kukubyara ntazabwire abantu akajya avuga ngo uruwaso utariwe ukazarongora mushiki wawe utabizi ari ibanga rikomeye noneho ibanga ryo muri Nyirabayenga niyo suri ya Rwangendanyi Rwangendanyi nko kuvuga ubuzima bwacu amayisha noneho ukazakura rero ibintu bikakubeho Rwangendanyi bibi mu mayisha yawe byaratewe n'ibanga ryo muri Nyirabayenga Nyirabayenga ni ikiyoriro bacanaga wakinyura iruhande rumenye ko harimo umuriro ukamenywa gusa n'ukozemo ino si rero abantu bagiye bapfa amateka atariyo bagapfa iby'amoko bitari byo bagapfa ibintu wabijyana no muri politiki z'isi wabijyana no mu biki byose abantu byose bahora bapfa ibintu bitari byo by'amateka atariyo by'ibintu bitari byo bitari na ngombwa muze tukiri aho ngaho ni uruhe rwenya wibuka wanditse mu nganzo muri icyo gitabo cyawe urwenya
nzenyazo ndazihorana kandi sinje muzo numva nabandi ahubwo nkajya mu byo gyewe nihimbiye nihimbiye ndibuka nuko hari akantu gato nigeze kuvuga ngo umubyeyi yabajije umwana we ngo ariko papa ngo kunywa itabi umva bikumariye iki noneho ubwo ariko uwo mubyeyi yari amaze iminsi abwiye umwana ngo sinzonye kukubona urya urutoki ngo bikumariye iki umwana araceceka bukeye umwana rero ise aramubaza ati niko sha kurya urutoki umva bikumariye iki ko nayo kubuje bikumariye iki none se papa wowe ngo ubona kunywa itabi bikumariye iki ngo kunywa itabi ntacyo kunywa itabi ntacyo bikumariye niko urya urutoki ntacyo bimariye ako ni nk'akantu wowe witekereje gusa isogondi imwe ukavuga uti umuntu akubajije gutya ukubajije ubusa umusubiza ubundi ntabwo wenda wavuga ngo si umwana we yagiye gushyanuka kuri se ibyo nyine biba ari mu rwenya turi mu rwenya cyangwa se ukagira gutya ukavuga uti umuhungu w'amabinga amabinga yari amatama manini yabonye umukobwa ufite utuguru tunanutse hari abakobwa bagira amaguru matoya ananutse noneho umuhungu nawe abyimbye ubundi umuhungu abyimbye hejuru ariko umukobwa arananutse noneho umuhungu urashaka kumuvugiraho guseka umukobwa wareba we ngo mpuye n'inyamanza noneho wamukobwa arambwira ngo se ngo ntiyegere iyo nturo nduze imbere yanjye ibyo ntawe mba nabibonye nibyo mba nihimbiye umuhungu abyibushye hejuru umukobwa abyibushye hasi ashatse kumuvugiraho hari n'akari nashyizeho ngo umuhungu upfuye ijisho yarongoye umukobwa w'ibihanga ariko amurongora nijoro kera ubukwe bwatahaga nijoro buracya mu gitondo umuhungu abonye ibihanga by'aba mukobwa umukobwa yitegereje umuhungu abona apfuye ijisho undi nawe amwitegereje abona asetse abona igihanga nta menyo ati niba iki ko twaguriranye ujya ku tuntu nk'utwo turuhura nk'umuntu arimo yisomera tutari ntabwo ari ibintu by'akataraboneka ariko ni agakuru kagufiya gashobora kuruhura umuntu mu mutwe cyane cyane arimo ubundi abantu benshi cyane cyane nk'abarokore abarokore bo bazi ko ngo inzenya ari ibyaha paditu bishobora kuko kuba byo bishobora kuba byo urengereye nk'umurwenya wirinda gukoresha izina bwite mubyeyi murakoze cyane muzajya mukomeza mugenda mutuganiriza no mu zindi nganzo muzamugenda mwongera kubona mufite impano nyinshi cyane imana yabahaye impano nyinshi nanjye munsabire kuko ibitabo byanjye ntabwo ndabisohora abantu barabibona kuri za broshire bakabyibazaho ariko sindabisohora kubera ko ntarabona uburyo kuko ntuza yarankanze kuri cya gitabo natangiriyeho imprimeri yarankanze watanze amafaranga menshi ntiyagaruka niyo mpamvu rero nk'icyo gitabo mvuga ngo urugo soko y'ubuzima numva nzajya aho abapadiri bagisome bakigire gute ndebe ko byafasha abantu muri urwo rwego ngo tukiri aho rero ngo mwatanga nimero zanyu kugira ngo ntihagire n'umuntu wakenera ko mwamuganiriza nakubwiye ko nitwa nyine Muzehe Murinda Felicien nkaba rero ndi uwa ngaha muri uno murenge wa Huye kuri aka kagari ka Sovu umudugudu bawita Karambo kuko n'iki kigo cyabo kiratwegeranye cyitwa Karambo nkaba rero mfite nimero za MTN zonyine 07 82 69 61 51 murakoze cyane ubwo tuzongera Imana ibahe umugisha murakoze namwe murakoze kuduha ikaze murakoze cyane